Hari ibintu by'ingenzi byangiza urukundo, ariko ikibazo ni iki: ntibigaragara ako kanya, biza bucece bucece, bikagenda bisenya umubano w'abantu gahoro gahoro, kandi abantu benshi ntibimenya ako kanya, babimenya batinze. Uyu munsi ngiye kukwereka ibintu birindwi by'ingenzi byangiza urukundo bucece, ukuri abantu benshi birengagiza. Wowe icyo usabwa ni ugukurikira ino video kugeza ku musozo, kubera ko icya nyuma kirakomeye cyane. Noneho reka tutange n'ikintu cya mbere. Ikintu cya mbere ni ukutavuga neza. Iyo umuntu atakivuga neza, amagambo make, kumvikana kukagabanyuka, ibibazo bikiyongera, urukundo rugatangira gusenyuka bucece. Muri Bibiliya haranditse ngo: "Umuntu wese yihutire kumva, atinde kuvuga." Yobu 1 umurongo wa 19. Naho ikintu cya kabiri ni ukutizerana. Icyizere iyo cyarangiye cyangwa se cyatangiye gukeka, gushidikanya gutangira kwiyongera, amahoro agashira, urukundo rugatangira gusenyuka buhoro buhoro. Muri Bibiliya haranditse ngo: "Urukundo rwiringira byose." Abakorino 13 umurongo wa 7. Naho gatatu, kutubahana. Iyo icyubahiro cyagabanutse, amagambo mabi ariyongera, agaciro kakagabanuka, umubano ugakomereka. Muri Bibiliya handitse ngo: "Mukundane mwubahana." Abaroma 12 umurongo wa 10. Naho kane, kutitanaho. Iyo mutitanaho, nta caring, nta attention, nta kuvuga amagambo meza cyangwa nta kumvikana, urukundo rutangira gukonja. Muri Bibiliya handitse ngo: "Ntihakagire umuntu witekerezaho wenyine." Abafilipi ibice 2 umurongo wa 4. Naho gatanu, gushaka inyungu gusa. Niwo umubano uba amafaranga gusa, uba inyungu gusa, uba ibyo ubona gusa, urukundo nyarwo rurabura. Muri Bibiliya haranditse ngo: "Urukundo ntirwishakira ibyarwo." Abakorino 13 umurongo wa 5. Naho gatandatu, kutababarira, kubika inzika byongera ibibazo, byangiza umutima, bituma urukundo rucika. Muri Bibiliya handitse ngo: "Mubabarirane nk'uko Imana yabababariye muri Kirisitu." Abafeso 4 umurongo wa 32. Naho karindwi, kutagira igihe ku mubano. Iyo mutakimarana igihe, kurebana biragabanuka, kumenyana bikagabanuka, urukundo rugatangira gucika intege. Muri Bibiliya haranditse ngo: "Buri kintu cyose kigira igihe cyacyo." Umubwiriza 3 umurongo wa 1. Isomo ry'ingenzi: niba ushaka ko urukundo rwawe ruzaramba, jya wirinda ibi bintu bucece, ahubwo jya wiyubaha, jya wubaha uwo mukundana, kuko urukundo ntirusenywa n'ikintu kimwe gusa, ahubwo rusenywa n'utuntu duto duto ariko twinshi. Niba ushaka urukundo rukomeye cyangwa se urukundo rurambye, jya urinda umubano wanyu buri munsi, kuko ibintu bito bito cyangwa se nibyo byubaka urukundo cyangwa se bikarusenya burundu. Andika muri comment igitekerezo cyawe, ukande subscribe ushaka content izagufasha ikaguhindura ubuzima. Mwibutsa yuko mu yindi video y'ubutaha nzakwereka uko wakemura ibibazo mu rukundo utarwanye cyangwa se udateje imvururu. Nk'ibisanzwe ni Prince Umuragwa.